Oya, byaba byiza ngiye mu gitabo cyanjye nza préciser. Try me. Matayo yari yarize imibare. Mada cyangwa se mama nyina wa Yezu nawe. Hardly remember. Mwihangane, ibi bintu ni ibintu barimo baragenda batanga ubuhamya. Barashaje, Yesu ntabwo yari akiri kumwe nabo, yari yaragiye. I can hardly remember a time when I didn't know him. Kwanza njye ibihe ntari kumwe nawe nta nubwo mbyibuka mbere yabyo. There's one little kick. Ndibuka akageri gatoya, kwa kundi umwana aba akiri mu nda nyine ukumva akageri. Go on. Komeza, komeza. Yohana arimo arandika agera no kuri nyina wa Yezu. Son. Mariya. Why are you Ase mwana wanjye, ubundi ibi ni ibiki uri gukora? Kuki ari ubu wibutse kubikora? Getting older. Erega turi gusaza. Now our memories are. Dutangiye no kujya twibagirwa nyine. Kuki ubu ngubu mu gihe cya shiva aribwo wibutse kubyandika? Because everyone is here. Kubera ko muri iki gihe cy'iminsi mikuru abantu bose turahura, ndagira ngo mbafatirane. Big James yarapfuye, wibuke Yakobo. He won't be the last of us this happens to. Erega ntabwo ari we wanyu ugiye gupfa, twese bazatwica. Who knows when I will see the other side? Ese wamenya ari ryari nzongera guhura namwe? Niyo mpamvu ngira ngo mumbwire ibyo mwamenye kuri Yesu. Buri wese afite experience ye, byandike. Niba mubizi neza, mu mavanjiri, mwihangane, mu mavanjiri ane harimo n'iya Yohana. Dore ni uko yagiye akusanya amakuru mbere y'uko ababonye Yesu bapfa, agenda yabakuramo. Ni impamvu ari kuvuga ngo ni mama Yesu ari ku musaraba yamuraze nyina, anamubwira ngo azakubere umwana nawe umubere nyina. Write the whole book, but I do want Ati igitabo the stories now. ndagira ngo njye nandike ibintu bitewe n'ababibonye. Isn't Matthew going to write something? Matayo se we nta kintu ari kwandika? He's only writing N'ivanjiri Matayo irahari, nawe arandika ibyo yabonye. him directly. We azandika ibyo Yesu yavuze direct, ibyo yiboneye. To know about. Ariko hari ibintu Matayo atazi. I was in his inmost circle. Erega buriya Yesu njye nari inshuti ye cyane. We ni Yohana. He loved all of you. Ako mwese yarabakundaga, ntiwishyire imbere cyane. To talk about it more often. Yahoraga abivuga, nta muntu atakundaga. Kuki ushaka kwigira nk'aho ariwe yakundaga gusa? Gusa no muri Bibiliya biravugwa. To treasure these things in my heart. Ibintu ngenzi ku mwana wanjye, ndumva nakomeza nkabigira iby'agaciro mu mutima wanjye, sinshaka kubivuga. You know that if you try to write, Urabizi, nugerageza kwandika, he did. ukandika buri kintu cyose Yesu yakoze, The world itself could not. isi ubwayo nta nubwo ishobora kwikorera ibyo bitabo uzandika, ushatse kwandika akantu ku kandi. That is, Eee, cyakora. that's good. I'm going to say that. Ako kantu nako ngomba kukavuga ahubwo, ko tutabona aho bikwira. Things down, they will be lost to history. Erega ibintu tutabyandika bizibagirana mu mateka. Yakobo yarabyemeye.